tubasubize kandi tubifurize ibi byiza nshuti bakunzi ba BTN TV turi ku wa gatandatu tariki 18 kwezi no kwa 7 umwaka 2022 reka dushimire bagenzi bacu bari I Kigali harimo Jeff Niyonzima kuri team technique Kigali baduhaye umwanya kugira ngo studio zacu nkuko mubizi muri no minsi turi mu kuzimurira mu bice bitandukanye by'intara y'Iburengerazuba ubu turi mu karere ka Rubavu niho studio zacu birumvikana zamaze kwerekeza tugiye kurebera hamwe ikiganiro kijyanye n'uruhare rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU muri ibi bihe bya COVID-19 cyangwa se u Rwanda kimwe n'indi n'ibindi bihugu bitandukanye ku isi bihanganye n'icyorezo cya coronavirus aha rero tukaba tugiye kugana kuri byinshi bitandukanye turamarana iminota 30 gendi selesa na yurusha maboko rekana nashimire kandi team technique turi kumwe hano I Rubavu ikuriwe na Med Pacific ndetse na reminga bunziza bafashije kubanga bw'ibyuma reka rero mikazi abatumirwa turi kumwe muri iki kiganiro bagiye kudufasha kurebera byinshi bitandukanye aho kurwanya iki cyorezo muri aka karere ka Rubavu uko bimeze by'umwihariko ku baforomo n'abaforomokazi ndetse n'ababyaza bo muri kano karere ka Rubavu ni hafi y'umupaka cyangwa se ni akarere kari ku mupaka w'u Rwanda n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mpaka irafunze nibyo ariko se bitwe gute ku mupaka bigeze gufata igihe kinini nabo bajya mu kato cyangwa se muri gahunda ya guma mu rugo muri lockdown bafunguriye vuba ese abarimo bakurikirana abarwayi ku munsi bo ubu bari guhura n'isimbogamizi ibi turabihuza kandi no kuba uyu ari umwaka wa 2022 hariwe abaforomo abaforomokazi ndetse n'ababyaza ku isi yose reka rero mpere iburyo bwanjye tubaye ikazanye mu mutangire mwibwira abadukurikiye ni twansa bagasana Florence nkaba ndi umuforomokazi nkora ku kigo nderabuzima cya Nyakiri bahani Rubavu murakoze cyane tuhaye ikaze reka njye ni bumuso bwanjye naho bahe ikaze hanyuma munibwire abadukurikiye murakoze nitwa Ndagijwe na Jonathan umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Busasamana tukana mu Rubavu urakoze cyane ngaba rero abatumirwa turi kumwe na baforomo ndetse n'abaforomokazi birumvikana urwego rwabo ni RNMU reka rero turebe nk'abakurikirana urwego ku munsi mutubwire uko muri iki gihe turi guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 ariko by'umwihariko tukanareba uko mukurikirana abarwayi ku munsi turebe icyo mubona bimaze kugeraho mwishimira ariko turebe n'imbogamizi muri guhura mu kazi kanyu ka buri munsi reka dore kwa Florence murakoze nk'abaforomokazi ubu ndavuga mu rwego mpagarariye abaforomo bagenzi banjye abaforomokazi cyangwa ababyaza muri ibi bihe bitoroshye igihugu cyacu kirimo byo kurwanya icyorezo cya COVID-19 twebwe nk'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza ntabwo akazi kahagaze ahubwo akazi karushijeho gukaza umurego kubera ko urikumva ingamba twagomba gukaza ingamba zo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 duhereye mu bitaro aho dukorera mu bigo nderabuzima cyane cyane no mu baturage muri rusange muri make rero abaforomokazi cyangwa ababyaza ntabwo akazi kahagaze ahubwo twakomeje gushishikariza abaturage abatugana kwirinda icyorezo cya COVID-19 tugendeye ku mabwiriza igihugu cyacu cyashyizeho muri make ni ukuvuga ngo tuzi ko muri rusange ubu muturage ategetswe kwambara agapfukamunwa aho agiye hose noneho hejuru y'ibyo tugakaraba intoki neza n'amazi n'isabune ibyo buri muturage amaze kubishishikarizwa yiyongeyeho kandi tukagerageza guhana metero hagati y'umuntu n'undi iyo bibaye ngombwa ko ugera ahantu hateraniye abantu benshi noneho tukirinda ingendo
zitari ngombwa ibyo byose abaturage turabibashishikariza abatugana abarwayi turabibashishikariza ibyo bikorwa bikakorwa mu ivuriro noneho no hanze y'ivuriro kandi twagerageza kugirana ubufatanye kontakte n'inzego z'ibanze kugira ngo bibashe kujya mu bikorwa neza icyo nshimangira cyane kandi nashimira bagenzi banjye nuko ntabwo ibi bihe byigeze biduca intege nk'abaforomo ntabwo byaduciye intege ahubwo byaduhaye imbaraga zo gukomeza gukora kugira ngo tuyihake neza iki cyorezo tugihake neza urabizi ko byitangira bavuga ngo ndikuma mu rugo abantu bose ugasanga byacitse ntawe uva mu rugo ntawe ugira ati ariko twebwe abaforomokazi abaforomo ababyaza ibyo ntago mu rugo yabayeho kuri twebwe ahubwo twagumye mu kazi dukomeza gukurikiza amabwiriza dufasha n'abaturage n'abatugana kugira ngo bayirinde mu buryo bugaragara kugira ngo iki cyorezo cye kuduhashye Rakoze cyane Florence reka tujye kwa Jonathan ni akarere mukoreramo cyangwa se mukoreramo umurimo wanyu wa buri munsi ujyanye n'ubuvuzi kwita ku barwayi ndetse nk'uko na Florence aramaze kwivuga ku bijyanye n'iki cyorezo cya COVID-19 ni agace mukoreramo kegereye igihugu cy'abaturanyi cya Kongo Kinshasa cyangwa se cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri aka gace k'Igoma urujya n'uruza n'ubw'imipaka ifunze kuba ari agace kari ku mupaka byabakomye mu nkokora mu kazi ka buri munsi hari imbogamizi zindi mwavuga zihariye mwageze murakoze nkuko maze kubivuga mu by'ukuri reka tubaze dushimire leta kuko ingamba bafashe yo guhita bahagarika imipaka biriya bisa naho byakomye mu nkokora ikwirakwira ryihuse rya COVID-19 kuko rya COVID ntabwo yugaye igenda abantu nitwe tuyitanga niba nyifite nkajya mu bandi kuyanduza niba byoroshye ubwo rero turashimira leta ingamba bafashe by'uko bahise bahagarika imipaka urwo rujya n'uruza rubaruvuyeho ikindi ziriya ngamba Florence ubwo yari amaze kubivuga uburyo gukora ingendo zitari ngombwa abantu bakagomba mu rugo muri ibyo ni ibintu byadufashije cyane muri iki gihe cyo kugira ngo duhane iki cyorezo cya COVID-19 gikomeje rero COVID-19 mu by'ukuri kamaze nshimire abaforomokazi ababyaza ndetse n'abaganga dufatanye ubuzima bwa buri munsi mu gihe abandi gahunda ya guma mu rugo yabaye guma mu rugo iyo yabaye guma mu kazi aba rero imbogamizi zakunze zabaye zagaragaye muri icyo gihe urumva ko niba nta moto zakoraga transiporo uburyo bwo kuva mu rugo ujya mu kazi bikaba byari bigoranye turashimira ubuyobozi bw'ibitaro turashimira ubuyobozi bw'ibigo nderabuzima hari abafashe iya mbere mu gushaka bimwe mu byumba kugira ngo abakozi babe hafi mu rwego rwo kwakira abaza batugana ndetse haza gutekerezwa n'uburyo noneho hashakwa imodokari mu buryo bwa transiporo byajya bifasha abakozi kuva mu rugo bajya mu mirimo yabo izo ni ingamba zafashwe bitewe n'uko iriya gahunda yo kuguma mu rugo yari ibayemo kandi n'ubundi icyorezo cyo bwacyo cyari gihari Jonathan ugifite umwanya hita tubwira ku bijyanye icyo cyari igihe cyaguma mu rugo ubu ariko ibikorwa byinshi byarafunguwe birimo birakorwa kugeza uyu munsi noneho n'iki hari icyo mubona cyiyongereyeho muvuga muti iki cyaratugabanyirije cyangwa cyaratworohereje murakoze ngira ngo uyu munsi igihe cyaguma mu rugo ntabwo twari twakabonye abarwayi bo kwitaho muri iki gihe kandi n'ubundi uwo murimo wo kwita ku barwayi ni uw'abaforomo n'ababyaza ngira ngo ejo bundi mwumvishe ko n'ahandi ku binyamakuru mwa kiriya kigo cyita ku barwayi ba covid gikora mu Rugerero hari umwe mu barwayi twakurikiraniraga hafi aho ngaho waje kwibaruka ibyo byose ni imirimo irimo ikorwa icyo twavuga rero ni uko mu by'ukuri ukwitegura guhangana n'iki kibazo turashimira ibitaro bya Gisenyi turashimira ku ruhe rwego ndetse na RBC kuko iyi covid uretse kuyumva gusa no kuyisoma mu binyamakuru mu buryo butandukanye bumwe cyangwa ubundi ariko habayeho ko batekereza guhugura abakozi bacu abakozi ni ukuvuga ngo buri kigo nderabuzima buriya muri aka karere ka Rubavu ndetse n'ibitaro bya Gisenyi byibuze buri wese afite amakuru kuri covid kuko bahuguye abayobozi b'ibigo nderabuzima bahugura abakora mu masuzumiro bahugura abakozi bita abasecu bakorera muri komunote muri kadire kugira ngo n'ubundi habeho ugutanga ibiganiro mu baturage mu rwego rwo kugira ngo dukomeze duhangane n'iki cyorezo tugikumira tukirinda kandi turashimira uburyo abaturage n'ubundi bakomeje kukitwaramo
kuko ibi niyo byo nuko ubonye ikibazo wese muri byamenyezo twabashishikarije akabyerera yigira umujyanama w'ubuzima ubundi se akaba yahamagara nimero tuba twarabahaye 114 uvuze ko hari ku rugerero n'ubundi byaravuzwe biratangazwa ko hari umubyeyi wibarutse umuntu cyangwa se umwana birumvikana mu gihe yararimo kwitabwaho cyangwa se gukurikiranwa nk'amwe mu bikurikirana umunsi ku munsi cyangwa se kuri ayo mahugurwa mwagiye mubona udukurikira ashobora kuba atabizi neza uriya mwana byaye ubundi abari muzima cyangwa nawe abafite kiriya cyorezo umuntu yemeza ko yarwaye ariko hakozwe hafashwe ibipimo amahirwe menshi rero 50% ari ukuvuga ari muzima 50% ashobora kuba yavuka yaranduye bitewe n'uburyo cy'umubyeyi yabyitwaye cyangwa se bitewe n'uburyo ki ukubyara igikorwa cyo kubyara nyirizina cyane cyarakozwemo ariko bitewe n'ubwirinzi bwari buhari bitewe n'uburyo mu by'ukuri ntabwo byabaye impanuka yari bari bamwiteguye yarateguwe mbere y'igihe ubwe yabanje guhabwa amabwiriza uburyo azitwara muri icyo gikorwa ndetse b'abaforomokazi n'abaganga bari kubitaho bamukurikirana umunsi ku wundi nanone nabo bajya aho hantu bafite uburyo ki birinze amahirwe menshi rero nayo kuvuga umwana ari muzima ashobora kuba yakwandura kuko n'undi wese yakwandura ariko ikiro cyo nuko 50% bari ashobora kuzavuka ari muzima Murakoze cyane Jonathan akaba ari umunyamuryango w'urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU n'umwe mu bo turi kuri iki kiganiro ho muri aka karere ka Rubavu ukorera muri aka karere twakibanzaho kuko ni akarere kari ku mupaka uhuza ibihugu bibiri u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo reka njye kwa Florence hari amakuru n'ubundi yagaragaye muri iki cyumweru mu karere ka Nyamagabe nubwo atari mu karere mukoreramo ariko ni bagenzi banyu mukora akazi kamwe hagaragaye abaforomo bitaga ku muganga n'umuforomo bitaga cyangwa se bakurikiranaga ku barwayi ba COVID-19 ndetse nabo bigaragara ko banduye ibi mu bifata gute mu mwuga bibatera ubwoba bigatuma muvuga muti none karabaye mu byitwara mu mute iyo mubonye ikibazo n'iki murakoze muri make mu mwuga w'igiforomo n'ububyaza uko twafata icyo kibazo ntabwo twavuga ngo byacitse cyane kubera ko ni ukuvuga ngo tuba dufite amabwiriza tugenderaho mu kwirinda ntabwo byanadutera n'ubwoba cyane ukavuga ngo nturasubira mu kazi kubera ko abanyamagabe byagenze gutyo ukumva ko nawe biri bukugereho n'ibiki byose ikiriho ni uko dukomeza gukaza ingamba zo kwirinda nk'abaforomo amaforomokazi n'ababyaza naho gucika umutima gucika igikuba ukavuga uteze ko bagenzi banjye banduye ngiye ubwo ndi kujya gukora iki ku kazi biragenda bite ibyo ngibyo ku muforomo cyangwa umubyaza w'umunyamwuga ntabwo ari cyo cya mbere cyiza ahubwo tuhita tugira bidutera akanyabugabo ko kugira ngo dukorane umwete mu kwirinda cyane kugira ngo hatagira abandi bagenzi bacu babasha kugira icyo kibazo muri uwo mwuga ayo muri Nyamagabe tukiyumva ubyumva nk'umuntu nyine uhita wumva ugize akaba umuntu ukagira nk'akaba bagakeye ariko nk'umuntu w'umuforomo uravuga uti ndi umugabo w'umuforomo ndi umucuruzi wenda nshobora kuvuga ati ejo sindasubira gucuruza ndifungira amangazini ndagoma mu rugo ariko ubu umuforomo cyangwa umubyaza aba afite inshingano nyinshi ni ukuvuga ngo ubuzi ko ejo iri joro uyu munsi aka kanya hari umubyeyi uri bubyare kandi agutezeho ubufasha ntabwo wavuga uti rero ndagira ubwoba sindamubyaza ni ukuvuga ngo uzi ko hari umwana ugomba gukingirwa ntabwo wavuga uti sindajya gukingira n'iki ni ukuvuga ngo biba biterwa iyo umuntu ari umuforomo cyangwa umubyaza uba ufite ikintu muri wowe kigomba kukangurira ubunyamwuga ubunyamwuga ni ngombwa ni ukuvuga ngo ukavuga uti nta bwoba ngira nubwo hariya byabaye gutya ahubwo ndareba ibyabaye kugira ngo se nabigorora nte kugira ngo twebwe tubashe kwirinda mu buryo bwimbitse ukavuga uti niba wenda twakoreshaga robine wenda nk'eshatu mu ivuriro tukaraba twisukura intoki uti turongera n'izindi zibe eshanu sibyo niba se udupfukamunwa twari tungana dutya turadukuba wenda kabiri kugira ngo ubwirizi bubashe kugira ireme noneho dukangurire kandi na babandi batugana kugira ngo ntibacike igikuba ashobora kuvuga ati se kwa muganga ko ni kumva abantu bari kuhagera bakahandurira n'abaganga bakandura ubwo ngiye sindandura n'injyayo ni ukuvuga ngo nta byacitse
turakomeza ingamba zo kwirinda muri rusange tubifashijwemo n'abaturage tubifashijwemo n'ubuyobozi kandi turabigeraho ntabwo rero mu buforomo cyangwa mu byaza byaduca intege turakomeza ku rugamba rakoze cyane tukiri kumwe reka tuve ku kigeme hari ya Nyamagabe n'urugero twari dufashe tugaruke by'umwihariko kwa nirubavu mukorera umunsi ku munsi kuri utwo tubazo mwatubwiye mwaje muri natwo ndetse n'uburyo bigaragara ko managereje kubyitwaramo neza hari ne mu nkuru gaga mu barizwamo hari cyo rubafasha nibyo n'ikimenyimenye ubu hatwicaye iki kiganiro ni kubara enemyo turayishimira cyane pe nuvuga ngo muri ibi bihe bikomeye bya covid iradutekerezaho nk'abaforomo ese abanyamuryango bacu babayeho bate ese abanyamuryango bacu ntibahungabanye n'ibiki byose ni muri ubwo rwego natubwiye iki kiganiro kugira ngo tubashe kugera gute tubashe gutanga ibitekerezo muri iki gihe cya covid nk'umu abaforomo ababyaza se bimeze bite nuvuga ngo yari enemyo rero ituba hafi nuvuga ngo ni inama hari inama iherutse gukorwa n'abahagarariye abaforomo mu bigo nderabuzima mu bitaro ikorwa ku ikoranabuhanga kubera ko nyine tugomba kwirinda icyorezo nuvuga ngo nayo hari harimo guhanahana amakuru yuko bimeze muri iyi minsi ibiheruka kuba hashize icyumweru ndumva kandi barayitabiriye bakoreshwe ihorana hakoreshwe ikoranabuhanga hatangwamo ibitekerezo by'ukuntu twabana n'iyi covid kandi tukaguma mu kazi tugashikama nta kibazo ubwo rero RNMU turayishimira cyane ifatanyije n'ubuyobozi bw'ibitaro ifatanyije na Minisante bakomeza kutuba hafi mu buryo bushoboka bwose ntabwo baduteranye pe rakoze cyane ni ikiganiro kigaragaza uruhare rw'abaforomo abaforomakazi n'ababyaza mu Rwanda kubijyanye n'uburyo bitwaye muri ibi bihe bya COVID-19 twari mu karere ka Rubavu ibi byose ariko kugira ngo bigerweho nuko munakomeza kwitabwaho n'inzego zitandukanye cyangwa se zibarebira nk'uko mubivuze reka none tujye mu buzima busanzwe bw'akazi kanyu ka buri munsi ubwo ngiye kujya kwa Jonathan uyu ni umwaka w'ibihumbi 2020 wahariwe abaforomo abaforomokazi n'ababyaza ku isi ndetse no mu Rwanda birumvikana ni umunsi ku babyaza wizihijwe tariki ya 5 z'ukwezi kwa 5 n'ubundi hanyuma uw'abaforomo n'abaforomokazi wizihizwa tariki 12 turacyari mu mwaka ibikorwa byanyu muri uyu mwaka wa 2020 kuba warabahariwe ku isi mwabifashe gute nk'abaforomo abaforomokazi cyangwa se ababyaza hanyuma murumva ari iki cyabatera imbaraga muvuga ngo tuzakomeza gutya murakoze cyane yego buriya abaforomo umwuga w'umuforomo n'ububyaza ni umwuga usa naho utarahabwaga agaciro ka aho abantu babonaga ko mu by'ukuri umuforomo ahari ni nyagaforomo nyine mu kazi nyamara ntiyumve ko buriya uburwayi adafite umuforomo muganga we ubwe ntabwo yavura ngo agere ku ntego ntabwo byashoboka umuforomo nanone abuze muganga ntabwo n'ubundi yagera ku ntego yifuzwa cyane ko buriya umurwayi buriya ni iyo yageze muri amvironoma yo kwa muganga burya ni benshi duhurira kuri we kugira ngo ubuzima bwiza agomba gusohokana mu bitaro cyangwa se mu kigo nderabuzima asubire mu rugo afite ubuzima bumeze ni imbaraga nyinshi ziba zahurijwe hamwe iki gikorwa rero mu by'ukuri uyu mwaka reka tubishimire kubera ko hari aho urwego rw'umuforomo n'umubyaza rwavuye hari n'aho rugeze icya mbere mvuga ni uko mu by'ukuri icyo twakwishimira ni uko yabanje kwitwa asosiyasiyo ubu n'urumva tugeze mu rwego rwo kwitwa inyo y'inyoni ni urugaga ubuvugizi rero uyu munsi reka mvuge ko mu by'ukuri aho bugeze mu kwiyubaka ni uko RNMU kuva ku kigo nderabuzima kugera ku rwego rw'igihugu ni urugaga ni sisiteme yubatse muri urwo rwego buri kigo nderabuzima gifite ugihagarariye urwo rwa RNMU ukumva iyo ni intambwe yatewe ikindi kiro ni uko mu by'ukuri ibyiza twakwishimira uyu munsi ni uko nubwo tukiri bake umubare wacu burya kugira ngo dutange serivisi mu buryo zinoze ariko ntabwo turagera ku rwego rwo kuvuga ngo abatugana byacitse ahubwo muri bwa buke dufite twishakamo ibisubizo ku buryo noneho rero ngaruke ku cya risike mwari mubuze z'umurimo gukorera kenshi iyo umurimo usa naho gusaze kunanirwa biba byoroshye kandi burya ubwonko bunaniwe
ushobora kuba wakorewe ibidakwiriye kandi utabiteganyaga. Niyo mpamvu burya za risike z'umurimo iyo ziriho kadushimire RNM n'ubundi kubera ko ibereho bw'ubuvugizi kandi ibereho bw'umuntu wita kuri wa muforomo nanone ushobora kuba wahura na risike muke mu kazi. Uyu munsi rero ibyo twishimira byo ni byinshi kuko RNM mu by'ukuri urumva uyu munsi niba ibintu by'amahugurwa tugeze ku rwego rw'uko umuforomo uyu munsi dufite buriya abaforomo dufite tumaze kugira abaforomo bafite za enjeniyera mu bintu bitandukanye nuko ni icyizero bishatsemo. Ikindi kiro ni uko yari amaze kuvuga inama yakozwe ubushize mu bikorenye kuyakure ubundi umuforomo yumvaga ko uwo akazi ke ni ukubarira n'ibintu gutera urushinge ubundi ibyo hanze ntumubaze ariko uyu munsi siko biri. Uyu munsi ni ukuvuga ngo buriya bashyizeho rike hari uburyo ki twiyungura ubumenyi turi mu kazi tutavuye aho turi kandi noneho mu rwego rwo kugira ngo ibyo twungutse haba hari ibibazo tubazwa iyo umaze gusubiza ibibazo runaka hari aho ukurwa hari n'aho ugera mu ntera bakaguha seritifika ibyo byose uri kumva ko ni ibyo dukesha urugaga rw'abaforomo n'abaforomokazi n'ababyaza ni byinshi rero tumaze kugeraho kandi tunizera ko n'ubundi ibyiza biri imbere. Urakoze cyane Jonathan. Reka nsubire kwa Florence, hari ibyo Jonathan byinshi yatubwiye cyangwa se yatugaragarije bimaze kugerwaho, hari icyo ushobora kumwongeraho ukahita unatubwira imbogamizi noneho muri guhura nazo muri iyi myaka muri uyu mwaka wabahariwe, hari zimwe mu mbogamizi mugenda muhura nazo ni nk'izihe muvuga ngo dukeneye iki kugira ngo turusheho kunoza neza umwuga wacu? Mbere y'uko mvuga imbogamizi nabanza nshimangira ibyo mugenzi wanjye Jonathan avuze, ni ukuri pe biragaragara ko RNMU yatubaye hafi ntabwo yaduteranye muri ibi bihe turimo. Ari izo nama yavugaga avuga ukuntu umuforomo cyangwa umubyaza yumvaga ibyo ari ukubyaza cyangwa ari ukuvura gusa ibintu by'ikoranabuhanga ntubimubaze. Ubungubu ikoranabuhanga tubasha no kwiga twigiye ku ikoranabuhanga bakaguhereza amanota wigiye kuyakura ukabona impesha amanota yawe nta kibazo. Ibyo ngibyo nabyo RNMU ikibidufashamo ukumva ko ugomba kwihugura kandi uri no mu kazi, ibyo biduha imbaraga cyane zo gukomeza gukora akazi kacu. Noneho ikindi kimangira cyane burya iyo ubona inzego zihagurutse mu gihe kiniki mu gihe turimo ibi bihe turimo bigoye uri kubona burya ntabwo ishimwe riba mu ngurano y'amafaranga gusa, ni ukuvuga umuntu ashobora kugushima akugaragarije igikorwa cy'urukundo gusa byonyine. Nk'ubu ngubu agahaguruka batereka turebe tujye kureba abantu abo baforomo b'irubavu bimeze bite muri ibi bihe, ibyo cyonyine uwumva kiguhaye agaciro nk'umuforomo cyonyine nta kindi kintu utegereje inyuma ukavuga uti byonyine kumva ko yahagurutse akaza akabaza ati ese mwifashe gute muri ibi bihe bya covid, byonyine biduha icyizere cy'uko turi kumwe n'abantu muri make mugira umutima wo kunyurwa pe ntabwo burya gushima bigomba ibintu bihambaye. Noneho rero imbogamizi kugeza ubu Jonathan yikomojeho imbogamizi yo irasanzwe irazwi muri rusange ni ikibazo cy'ubuke bw'abaforomo n'ababyaza, ariko nk'impesha kurama ntabwo ibyo tubyinubira, dukora uko turi tugakora kuko ushobora gusanga umuforomo umwe ashobora gukora mu maserivisi nk'atatu umunsi umwe, uri kumva ni ibintu bigoye kubyumva ariko uri kuba kubera kuraje ibikurimo wumva bagushyigikiye bate n'ubwo ibibazo bimeze gutya ejo bundi bizakemuka. Ubuvugizi bugakorwa mu hirya no hino, ari RNM bugakubita hirya no hino, ari minisante, ari ibitaro ugasanga bose bari kurwanya kugira ngo barebe ukuntu umubare wakwiyongera, ni ukuvuga ngo icyo niyo mbogamizi ihari kugeza ubu ngewe mbona kandi tubasha kubana nayo kuko hari poromese nyinshi ubuyobozi buduha buti abantu abaforomo bazareba uburyo bakongerwa kugira ngo abarwayi babashe guhabwa serivisi neza 100%. Mbere y'uko usubira kwa Jonathan reka gato Frank nkubaze gatoya mukomoje ku buke ndetse na Jonathan yari yabikomojeho agashahara tukihorera karahagije iby'umushahara byo kuko buriya biba bifite
nuvuga ngo inivo buri mu foromo abafite inivo ye abazina inivo ahemberwaho nuvuga ngo iyo bibaye ngombwa abatureberera baba bafite ukuntu bashyira ku munzani bakareba se akazi gahari kangana n'umushahara ari guhabwa babona ari ngombwa bakatwongerera cyangwa se bakaduha gahima ako gahimbaza muziki nabyo ntabwo tuinubira wo dufite ariko bibayeho bakabona aho bakubita ibipfunsi bakatubonera bakubita ibipfunsi ntabwo rwose twabashimira cyane ariko n'ubu ngubu turanyuzwa. Okay, urakoze cyane Jonathan. Wenda France yavuze mu buryo bwa gipfura cyane, nawe ntabwo uvuze ngo ntubivuge mu buryo butari bwa gipfura, ariko mukurikije akazi mukora n'umushahara mubona musanga bihuye dushyize nko ku munzara. Hari ikintu avuze rero gikomeye cyane cyo kunyurwa, uburyo umuntu icyo dusabwa ni ukunyurwa, kuko buriya ari umunyamakuru umubajije ese agashahara ubona karakwiye. Imyuka ndagije turabivuga turabirutinya uko mbibona ndabona byibura kwiyongereye byaba byiza kurushaho. None kuri mwibwa ku munzani murabibona gute? Tukiraho mu by'ukuri umuntu washobora guvura guvurye usaba ubwitange, kandi burya nubwo kataba agashahara ubwitange bwo buryo bamaze kuvuga uti ngiye muri nangajama twafashe twanarahiriye, ubwo ni ukuvuga ngo buriya mu by'ukuri tugomba kuba umuntu wacu tuwukunze, buriya nta kinezeza cyane umushahara wa mbere umuforomo abona umuganga abona iyo abonye umuntu yaje yambaye abona ko mu by'ukuri yari ku iherezo ukabona atashye ashima Imana uravuga uti rwose iki cy'ubwacyo kiranyubatse kandi kiragumije. Uwo ni wo mwuga wacu rero, ntabwo kubwira ngo umushahara urahagije, ntabwo uzabwira ko umushahara urahagije mu mirimo yawe ukora byose. Gusa ibyo twashimira wenda uyu munsi ni uko tunashimira ntare n'imirimo muri rwa rwego rw'ubuvugizi twahoze tuvuga urubyibuze ibyo bita poromosiyo horizontale mu kinyarwanda, kuzamuka mu ntera byibuze uyu mwaka n'uri ni veti turimo kuva mu kwezi kwa gatandatu. Turashimira minisante ko na mifotora ko byibuze batekereje kuzamurwa mu ntera kw'abakozi abaforomo b'abaganga cyane ubwo batangiriye n'abahembwa na leta, ariko biriya nanone urwego twagize amahirwe kuba turi kubona BTN uburyo ubuvugizi namwe ni izo nshingano zanyu. Imirimo yacu ntabwo burya dukora turi aba leta gusa, dufite n'abagengwa n'amasezerano. Abagengwa n'amasezerano rero sinzi uko leta yenda yaba igitekerezo aho giteganya, ariko burya agahimbaza niba kahimbaza nkahomye guhimbaza na mugenzi wanjye icyo wenda sinzi uburyo muzakijyanamo, ariko rwose bariya bantu baba batekerezweho kuko burya umurimo dukora ni umwe, amashuri burya tuba twarize aba ari amwe, ubushobozi rimwe na rimwe aba ari bumwe. Ubwo rero kuba agengwa n'amasezerano gusa ntabwo bihagije by'uko wenda yavuzwe uburenganzira umwe waba afite ugereranyije n'undi nayo by'agashahara ko muri kure uko tubayeho turashima Imana. Urakoze cyane, ubwo ni inzego zibishinzwe twizera ko zibyumva. Turimo turagenda dusatira umusozi w'ikiganiro cyacu. Mbere y'uko njya kwa France Jonathan, reka uhite ufata umunota umwe hanyuma ugire icyo ubwira abadukurikiye cyangwa ukifuza igihe n'igitekerezo cya nyuma dusoza kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu. Icya mbere cyo reka mbanze mbashimire kuko kubabona aha ngaha ni byantunguye kandi byanejeje. Nshimire RNB yatekereje igikorwa, nshimire leta kugeza ubu muri gahunda yo kurwanya iyi covid turimo, ariko ngira icyo nyisabira. Icyo nsaba ni uko mu by'ukuri mwabivuze neza, turi ku kigo, turi ku mupaka, ni akarere kari ku mupaka aho covid ishobora kuba yakwinjirira igihe icyo ari cyo cyose. Buriya ubwirinzi bujya kwirinda butakwivuza nibyo twe twarahuguye, nibyo turahugura abaturage, ariko twasaba ko bareba uburyo bakongera ibikoresho byadufasha mu bwirinzi cyane cyane izi za masike aribyo bita za PPE nubwo zaba nkeya zadufasha mu kwitegura kwakira uwagaragara ko ari positive mu kigo nderabuzima. Ubundi ntazo mugira? Ubu uretse za masike ziba zihari ariko niyo myenda yabugenewe ntayo ntayihari. Icyo ni ikintu bagira ngo se bazacyitaho muri minisitiri watubwira. Urakoze cyane Jonathan, reka tujye kwa France namwe mufateho nk'umunota umwe kugira ngo mbere ko dusoza mugire icyo mubwira abari badukurikiye cyangwa se ku kindi cyifuzo cyari gisigaye. Murakoze, nani ndasoza nshimira RNMU kuri iki gikorwa cy'ingirakamaro yadukoreye nk'abaforomo n'ababyaza.
hani rubavu mu kuvuga ngo twahawe agaciro muri make bashatse kumenya uko duhagaze muri iki gihe muri ibihe bigoye ibyo byo turabishima pe tubikuye ku mutima turashimira kandi na BTN kuba yabashe gufatanya ni RNMU mukatugeraho twabyadushimishije cyane noneho ndasoza ikintu nsorezaho nk'umuforomokazi ndasaba bagenzi banjye b'abaforomo abaforomokazi babyaza gukomera ku kinyamwuga cyabo kandi noneho bagakomeza kwirinda byimbitse ntibacike umutima nta byacitse biriho dukurikije amabwiriza igihugu cyacu cyadushyiriyeho iyi covid tugomba kuyihashya byanze bikunze ubwo rero ntibacike umutima bakomeze umwuga wabo nta kibazo kandi ndasaba n'abaturage muri rusange nanashima by'umwihariko kuko abaturage arahugera ukabona ahubwo nibo bari guhwitura bagenzi babo aho winjira muri tagisi ukabona umuturage avuje inda turiya ntaratwinjira muri tagisi nta gapfukamunwa afite ni ukuvuga ngo nabo hari akabo bari gushyiramo buri muntu abe umugenga w'ubuzima bwe yumva ko agomba kwirinda ntawe umuhagaze hejuru murakoze ndakoze cyane France reka twite tubashimira mwakoze cyane murakoze namwe Jonathan namwe reka twite tubashimira reka twite dushimira n'abari badukurikiye bose twari kumwe na RNMU urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda twari turi mu karere ka Rubavu twari kumwe n'abahagarariye muri aka gace twari kumwe na Florence ndetse na Jonathan tukaba rero dushimiye mwese mwarimo dukurikiye reka tubararikire indi gahunda nk'igi ku munsi w'ejo tuzaba twimurira nanone studio zacu mu karere ka Karongi aho tuzaba turi kumwe n'abahagarariye nanone abaforomo abaforomokazi n'ababyaza muri kiriya gice cya Karongi aho nabo tuzaganira hazaba ari ku isaha ya saa munani ntimuzacikwe hagati ariko kandi izi studio zacu twimuriye mu burengerazuba bw'u Rwanda reka mbararikire isaha kumi kuza gukurikirana ikiganiro tuza kugirana n'umuyobozi w'akarere ka Ngororero Bwana Godfroy ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Madame Antoinette araza kuba ari saa kumi n'imwe ho kugera ku isaha ya saa kumi n'ebyiri ndi kumwe n'abagenzi banjye tuza kuza gufatanya ibyo biganiro byombi hari Liliane Iradukunda ndetse na Gaston Irembere reka rero mbashimire ubwo izindi gahunda ziraza gukomeza muri ubwo buryo tugiye gusubiza studio i Kigali kugira ngo nawe izindi gahunda zikomeze ariko ntabwo Kigali batwakira ntabanje gushimira bagenzi banjye turi kumwe hano i Rubavu bamfashije kuri technique harimo Remi Ngabonziza ndetse na Ahmed Pacifique bari kuri technique hano i Rubavu ubwo rero Jeff Niyonzima ndetse na team cyangwa se equipe bari kumwe i Kigali kuri technique tukaba twabasubiza umwanya kugira ngo zindi gahunda zikomereze i Kigali ubwo twe turongera kuza gurano i Rubavu kuri ayo masaha duhura nabo bayobozi batandukanye General Celestin Hirushamaho nshimiye RNMU nayo yagize uruhare muri iki kiganiro mukomeze mugire ibihe byiza.